turabasuhuje cyane abakurikirana ibiganiro byacu umunsi ku munsi. Ibi ni bya biganiro tubaha, turabagendera tukabasurira inshuti, tukagana ku buzima busanzwe babayemo, tukamenya n'icyerekezo cy'ibyo bakora. Uyu munsi rero turacyari muri cya kiganiro turimo gutegura cya filime yitwa Urukundo Series. Muzajya musanga izo filime kuri Feature Films, ni channel iri kuri YouTube channel. Ibyo ngibyo ni mubikora, mujye mukora subscribe ndetse na share ndetse na like kugira ngo ibiganiro byose mubibone kandi neza ku murongo. Tugeze kuri episode ya 16 vuba aha, murabona episode ya 17. Murabona umusore mwiza imbere ya kamera, arifunze ifashe neza, yambaye neza nk'abasore mu kinyejana cya 21. Rero reka tumwakire atwibwira amazina ye. Karibu. Murakoze. Ubuzima busanzwe amazina ari havuga umuremyi JMV Jean Marie Vianney. Muri filimu nyina nitwa Fisto. Muri filime ukina witwa Fisto. Aha ngaha turi turacyavuga kuri filime Urukundo Series. Fisto ni gute wamusobanura muri filime? Ni muntu ki, akora ibiki muri filime? Uwifuza kumubona yagira amatsiko ki? Ya murakoze cyane. Ubundi Fisto kumusobanura, ngiye kumusobanura nahera kera cyane akivuka muri filime muri make. Ya Fisto akivuka yavutse ari umuntu udakunda gukora muri make muri filime. Mbese ari umuntu wanga umurimo. Ari umuntu wanga umurimo, ari umunebwe. Yego. Ya. Arakomeza bakajya bamuhatira gukora kumva bitamurimo iki, ari ukujya ku muhanda, ari ukujya guhura n'amariga mu buzima bw'iki gihe busanzwe. Yego. Ya aza gukara ubwenge cyangwa se ubwonko, abona ko ibyo arimo nawe bidakwiye, akurikije inama bamugira. Ya asanga bidakwiye koko, agerageza uburyo cyabivamo, bamushakira ishuri nubwo atabyumvaga neza, agera harahinduka nubwo atarahinduka neza n'ubu ngubu, ariko uko biri bigaragara ko azahinduka. Ubu ngubu turimo kureba kuri kamera niwe ukina ari Fisto. Ukina ari umwana babwira niyumve, bakamwigisha gukora akazi nk'amaboko kayahina, ariko uko bwije n'uko bukende agenda yigishwa, agenda abona inama. Hari impinduka zigaragara z'uburyo ejo heza hazabaho kubera yuko yagiye abona bamwigisha. Ese wowe wumva ari iki filime cyangwa ibyo ukina muri filime nka Fisto biba bishaka kwigisha sosiyete nyarwanda? Ya ikintu mba numva ashaka kwigisha urubyiruko bagenzi banjye cyangwa se ababyeyi muri rusange. Yego. Mereye ku rubyiruko, hari urubyiruko ubwira ngo mukure amaboko mu mufuka mukore, ugasanga ntabwo babyumva neza. Ibyabo ni ukujya ku muhanda kureba amaniga yabo, umugani w'imvugo z'iki gihe, inshuti zabo basangira agatabi, basangira urumogi, basangira inzoga, bakumva mbese ibyo gukora mu rugo ntacyo bibabwiye. Yego. Ngaragaza buryo ki babivamo, bagatera imbere, bakaguka mu bitekerezo, bagashaka icyo gukora. Murumva ko Fisto mu buryo arimo gushaka muri filime arimo aratanga umusanzu wo kugira ngo yigishe urubyiruko gushaka icyo gukora. Kandi urubyiruko mwumvire ababakuriye, mwumvire ababyeyi, kugira ngo mubashe, kugira ngo mugere ku ntego z'ubuzima bwanyu. Nabo bitabaye ibyo ngibyo muzamera nka Fisto udindire, ubure ni ukugira inama. Ariko turakwifuriza kubikora. Murabona muri filime izo arizo zose Fisto muzagenda mubonamo, muzagenda mubona mu biganiro bitandukanye, kandi arahanira ko nawe azabona impinduka. Ese Fisto, filime hari uburyo wavuze ngo ukiri umwana muri filime, watangiye umeze nk'umwana uvutse, urabyarwa, urakura muri filime, cyangwa Fisto watangiye bisa nk'aho uri umwana? Sinavuga ko natangiye ndi umwana uvutse, nari mukuru
nyine gusa ibitekerezo byanjye bikagaragara nkaho bikiri by'abana bikiri by'abana nzagukura ndakura mu bitekerezo yego murumva ko Fisto ibyo avuga nabwo ari gukura mu buryo bw'umubiri n'umugukura mu buryo bw'imitekerereze gukura ugahindukira ukava ku bintu watekezaga bibi cyangwa bidafite umurongo bitekereza ukabiye umurongo Fisto turagushimiye ku kigano gito tugiranye ni introduction y'ibigano byinshi tuzakora turifuza ko kubumbatira hamwe iki kiganiro ku buryo abazakireba bose bazanezerwa kandi bakumva Imana n'imanuro z'ibyo mukora muri filime sinzi niba hari ijambo wateguriye abantu kubwira abantu uyu munsi arabaza muri filime arabifuza kuzikenara ibyo byose turakwakiriye wow so mereye kubifuza gukina filime twababwira ngo ubushake n'ubwabo ubushobozi nabwo nubwo abari ubwabo yego nabo babyishakamo ubundi icya mbere no kubyishakamo kumva ko bikurimo mu bwabo yumvishe ibintu bikurimo n'ubushobozi buraboneka urakoze cyane turagushimiye urakoze namwe ubuzima busanzwe amazina yanjye ni Niyomwungeri uruga muri filimi ni Isimbi Niyomwungeri uruga mu buzima bwe bwa filime yitwa Isimbi tugiye rero kuganira ku buzima bwa Isimbi muri filime uruga ni izina musanzwe muzi ryo mu rugo ry'ababyeyi ryo ku ishuri ariko uyu munsi ndetse n'uyu munota turifuza kuganira na Isimbi Isimbi muri filime ni muntu ki akina ari iki akina kora iki muri filime nyina ndi musaza wa Franka ndumva bantu batuye babiziho ndi mushikiwe mambe mumva barire ukina uri mushikiwe yeah ukinwe mushikiwe ntabwo ari musaza ni mushikiwe kwibeshya usanzwe bibaho ariko ariko turagira ngo noneho twinjire mu kiganiro uri mushiki wa Franka gute mwamubanye gute na musaza wawe babimeze gute ubundi tuba twaravuye mu cyaro noneho Franka we aba yaraje mbere nyina akagafata mu mujyi akamamagara ngo ninze mufashe mu rugo nyine nka mushiki we nibwo buzima tuba tubayemo waba ari muri business zitandukanye nanjye mba ndi kumucururiza uburimo kumucururiza mu bo twaganiye hari Alice muri filime waba umuzi Alice ndamuzi akina ari iki kuri Franka Alice nawe akina ari kera akina abahantu ahubwo hatahayo inshuti ya Franka hataha inshuti ya Franka none utajya ngo utubwire inshuti ya Franka baba bari kumwe noneho utubwire ubuzima bwawe muri filime na sheri wa Frank cyangwa inshuti ya Frank Frank rero nanjye ajya nshaka kubera ko arakina afite abakobwa babiri atiredo umwe ari kubwo nkaba nanjye simwiyumvamo neza ariko bamukunda cyane ahubwo nundi ubundi tuba tunabipfa cyane byahatari nk'uko mubibona mu kiganiro turimo kugirana murabona uburyo Franka na mushiki we barimo gushwana bashwaniye umukobwa mushiki we abona atishimiye bijya bibaho muri sosiyete tubamo bashiki bacu bakadufuhira bashiki bacu bakanga abakobwa tuba twakunze ariko rimwe na rimwe ntabwo bikorera kubera kutwanga ahubwo baba bashaka kugira ngo ahari ibintu bizagende neza mu buzima bwacu noneho Isimbi tuvuge mu buzima muwa murimo we na musaza wa Franka ni iyihe ntego uba ufite y'ubuzima n'icyo uba wigisha sosiyete ubundi akenshi nk'iyo abantu baje bagasanga ndi nko gucuruza baribaza si ibi bintu ni ibya Isimbi nabo babyara bacanze kuko abantu benshi ntabwo baba bazi ko ari ibya musaza wanjye ndimo baba bazi ko ari ibyanjye rero kenshi bahita bavuga usanga nk'abakobwa b'inshuti yanjye bahita bavuga ati ngo ni ibyo yakuye abahungu ngo ni ibyo bamuhaye ugasanga bigaragara nk'aho nyine nabikuye mu mico itari myiza mu kwiyandarika mbese ugasanga abantu barakwitirira ibintu udakora
bitewe n'ubuzima urimo bibaho ko no hanze ahangaha umwana w'umukobwa yabona nk'umuterankunga akamuha nk'ibintu ati kora nzajya nkuhemba gutya runaka yabibona ugasanga aritwaje ngo buriya ngo reka reka ngo ni umuntu baryamana bikunda kubaho ubwo rero nyine nkunda gukina nerekana ko ari ibintu nawe wakora bitarinze kuvuga ngo mwaryamanye ngo ni iki ataruva ngo nubwo buzima abantu babayemo muri ubwo buryo yego so isimbi uzabe mushiki wa Franka mwiza umureka kunde bimubuza gukunda kuko ubwo se muri episode zikurikira haramutse haruza akina gukunda Franka akabyanga wewe umva yawe byakunezeza ariko nanjye ntabwo mbyanga bose ngo mbyange ahubwo mpita mumwe ntabwo bose mbanga ahubwo nawe nyine ajya mbabarira ahite mumwe rere kubatendeka ya turagushimiye ku kiganiro gitoya tugiranye twaganiye n'abandi ndetse hari n'abandi twifuza kuganira turimo gukora introduction cyangwa iyiganyigo ry'ibiganiro tuzajya dukora ndetse ku Rukundo series no kuri Ghetto Life muri Ghetto Life ntabwo ukinamo niyo mpamvu tutiriwe tubivugaho ego ariko hari message ushobora guha urubyiruko rwifuza gukina filime ababyeyi babuza abakobwa gukina filime ndetse na sosiyete nyarwanda muri rusange aho niho nifuza ko utubwira twangize tugasoza ubundi ikintu nabwira nk'urubyiruko cyane n'ababyeyi baneze amatwi nabo bumvireho biragora cyane kuba umubyeyi yakurekura cyane cyane nk'abantu dutuye mu cyaro umubyeyi wa mugango ugiye gukina filime cyangwa bikunda ahita avuga ati noneho ubwo wararutse byarangiye ariko nagira ngo mbabwire ko ntabwo ari uburyo bwo kuraruka ndetse kenshi nk'ibintu dukina ntabwo ari byo tuba dukora mu buzima busanzwe gusa nyine kumva we bikurimo ari ibintu bikubamo hari igihe uba mu buzima ukumva ukunze ikintu niba wumva ukunze gukina filimi ngwino ukine nta bintu biteye ubwoba birimo wegirira icyizere iyo ufite icyizere byose birashoboka byose birashoboka cya mbere ni ugutinya nanjye nzaza Me cariño.